ariko bakobwa nta soni mufite uyu nuno ninduduteye za kuvuga ibi nta soni gura marinette nkubone ni eh ma soni zibura kugira wowe baraye bapfurire turabizi kari mu kagata mu kagata urashaka cyano twinywera inzoga twinjiye muri duro twari turyama reka buki sibyo ke ubwanjye cyaza kwirebere mu kuhera pore kunini meze cyakora aho nazengurukiye mu bihugu byose nshaka ikigo niwe nshuti mbonye asone siwakuye amafaranga sinaguye n'abantu baguha amafaranga harya nayabikera ni muri fone dukoresha ibere n'andari mu kuri fone twagiye tujye muri kantu tunywera byeri zacu twizamukire nta umva nta cyokere cyane materi nani matrice ngenza sura mu kigo esho oya turajyana n'isi uzasitirago twahuye nazo kubwana imateri suzizi animateri nyine yaradukinnye tuhe tugende tukanywera ibyeri tubyirengagize iki gishupa inzoga nkayihunga ibyo byihorere ndakwereka ukuntu tubigenza animateri yaradukinnye watwereka ko ari umuntu wahatari ariko natwe turi abantu bakuru sibyo animateri ntabwo mukunda mbamubishya urambeshya bwa mbere tujye warambwiye ko umukunda ni materi wabaye crush sibyo seko yanyimye iriya bora yiwe ngo materi ni inkone ntabwo bizi ntabwo arakwereze n'umva nuko ibera ni inkone nange yaranyimye aragaswi ari materi ni inkone wallahi yenda chomotse Tuzana sucometse uzana usubira unkurikira inyuma n'injye ugiye kubira. Wae tubonane dukumburanye. Turi inyuma y'ikigore kanwerekana twinjirira. Monga usubira. Twe turi inyuma y'ikigo ngiye kwerekana twinjirira. Wowe ngurambye mu kigo ngendaje ngwire ko nize hanze. Queen we. Banko ngwerekana tujye gusimbukira ikigo rero. Eh. Wigize umuhatari. Njye gutera intambwe eshanu. Umva ntunkurikire. Kugira ngo wemeze ndatere ebyiri. Iya mbere. Ebyiri shanye eshatu. Iya kabiri. Aburetse. Mbonye ikariso. Isite. Ko nambaye umweru. Mana si yambara n'ingwe. Ntabwo nayambara ingwe ngewe kirazira. Eshanu urabona ko zuzuye. Uteze ibintu. Nambaye eshanu we. Imwe. Ko nkuraho inzoga yanjye utemena. Imwe. Uh-huh. Ebyiri. Uh-huh. Eshatu wanyemereye ebyiri ndakuca inzoga mayi iyi ni iya mbere iya mbere nsubiremo subiremo imwe ebyiri yabaga data nanjye mbonye ikariso y'ubururu si cyangwa y'umweru umutuku yewe mani queen mereza kuri iyo nzoga yangira wisi ko nayimennye iyi ngiyi iyo ni mu gikombe byibuze
Suka yose urasuka iyindi nayo se uyifite ngiyi yananiye suka cyane ariko suka cyane ufite ubugegera nese se ufite aho wigaga muri ngegera ntabwo nayinywa ndumva nayo turayikubitira hariya muri rabo sinanabyibuka ntabyo nuko ariho tuvuye You gonna miss me. I'm gonna miss you. Sinakurishije sho? Are you serious? Nakweretse umva. So ufite amafaranga? Don't worry. I have money. Much money. You gonna miss me. Sio money ngwere. Uve kuri wa ndi bani mate. Ani mate wallahi nje yanaka. Mani wimarama. Mani queen tukira money ngwere. Ndagwa wowe gake. Tarya ngo nuko mfite. Oh man, ufaya ndiki baba ndi kuzamura. Man, ufite namafaranga yawe. Man. Ase windunguruka. Mbashaka kwitarira kayaga. Man, wakaje kongwe nicyo kibazo ufite man. Man, winsebya man, namafaranga yose mfite. Yibuze vuba. Wambaye ngwe y'igiceri cy'ijana. Namafaranga yose mfite. Man, kwinago naguje n'abagabo. Sibyo rutegereje. Ejo ni ugomba kunsohokana rero sasa sibyo mfite mana nk'ibihumbi na mirongo itandatu cyangwa ijana wallahi nanjye ibihumbi veni ninkuguriye umuceri w'ibihumbi bitandatu ntawo nzamuna wallahi tuko ijisho rero kurya wari ukuyemo mana ikibazo watanye mirongo itandatu na veni mana njye waguje n'abantu mba wabuze ubwenge nyine bivuze kuryoshya nonese ngire ni ariko bakuru ubwo nta soni mufite uyu ni none ni nduduteye uzakuvuga ibi nta soni gura marinete ngo ubone neza eeeh isoni zibura kugira wowe barahe bapfuririre turabizi ko ari mukagatare ariko mukagatare urashaka iki hano twinywere inzoga twinjiye muri dorutwari turyame wagiye umumbwira kureba gutyo ushaka iki Ndiye mumbwire tugweho mugenda rero mfite nimba ari pasi wati ani pasti directri ziba zanjoboka ni pasti niko ntabyo bari directri tugweho mu Tanzania ushaka iki tugweho kuzunguza icyo gitwe barayi bakirongoye nabi mpumbikizanye muri se ngo mugabo we nahamuko tugende muri biro munkurikire bazakuriza Ando ngo nagagushimira ngo ni mukagatare wallahi twarangira baga nta kibazo tugende muri biro mu muri cyo tugende tugende muri dine nta soni ndumva no guhaguruka de ngewe ndafata umuso ora duti naduteza ya nkuru gaje ndabarira cyangwa murande imbere tugende gibura tugure batugende muri dine wowe turakorora nago tukurera Sikamaze umbwire sikakitararenga Niba duhuzana ya nkuru niho turasa. Ah niho itwa ni materi. Ari materi w'inkoni. Tu nani ubwo nkwe wenyine. Asenge imbere w'ini. Inangi. Ah ni materi. Sheri. Nde. Sheri shize kuri hariya wita mouse. Ndani matere ukigukugenza. Kusheri nikira. Ako bara kumunye cyane. Ushobora kumunye. Uri mugore ari kuza avuga mugabo menshi. Nago amugira inama ngo ni umuyobozi w'ikigo. Nago amuha inama na matere. Navuga iki mugenza cyatumye duhuruza hano muri office. Directrice tuvuga iki tugenza hano. Abate. Ari ko mukunda ayo kuriya mugore azanya abagabo menshi. Menshi cyane. Ngera nkunda sha. Rekuru bintu sha. Ndamukunda. Queen nzagufata nzakubona. Ariko si sha. Hani mate pole. Pole. Ah nzagufata nzaonana. Kurani mate. Queen. Listen to me. Nawe si uko mukunda. Listen to me. Navuga iki mugenza agenda. Listen to me. Deka directrice avuga iki mugenza agarana tukumve neza. Agarana utukumva
dushaka aho tukureba garaneza iruhande hano. Aha gutyo. Nago tukure uri kumurebara? Yashizemo amadarubindi. Nashaka yambare agara Man, I'm dead. Uri kumureba kwi agaraneza. Ero kumureba abareba. Amadarubindi. Tukira icyatumye duhamagaza. Mane tuzirana. Izirasa. Nagira vuba asoke dusigarane materi. Tubwire. Ariko ni mate. Ubwo bakobwa nzabagira nuswe kabiri tubafasha ariko yego nayo kwifata dukora iki koko ayo kuno ifata nka gakombe ka ntabwo na umva simbyumva tugomba gushaka icyo tubakorera kuko ni nagenda uragenda cyangwa ahubwo se wajya ni matera gasigara wabugize neza wabuturuye dore mbese wajya ngo nago karizwe uko gasho rebe uko nabayibyimbi mu marinette yasa nabi gusa directrice ugira hino bakubwire direct Ngao uvuga ibyo utegekerezwa kuvuga usoke. Aba bakobwa nibatavanga ngo bagende. Nanjye ndakasezera. Uri ku Ikabiri ni kabiri mbafashe. Tugomba gushaka icyo dukora bakavanga. Kuko ikirayi kiboze ugiye ubigirizima ukazana ikirayi kizima. Wagikora ugasoka? Wagasezera se tugasigana na byose anyuma teye. Asurisha. Ese kaba yitorotsa nyo. Marinette, mabi? Uhora mu ipana rimwe cyakora. Icyo nagufasha nakuremera. Asufite icyo cyazi kambanze musomere niyo wanzanye anyweya mu mutekano wanjye nari. Ariko ushobora kubona ko uri mwene ubuzima bwo. Ariko kwireka ubwire kujya tworoshye ibibazo. Kwi. Mu mbanda nze nsomere uyu mugore nadataha ndataha ariko ngomba gutaha nama kwiye ko wa mugari. Deka, we, changa mwese mutai. Animate ali. Urataha cyangwa nta. Animate aku jata. Na namuhakaze nari musezanye no kumwe mu. Setu. Ahuko. Uhora mu ipanaro imwe. Agakoti kamwe. Umugabo nta kintu kumari. Naga kwambika. Akwima kunsusu. Akakwima n'ibindi byose. Kana ngiye gutya wowe. Mani yajya gwa mase ayo baguhemba yo reti guhemba. Uzi ko nako turanyeshuri iyo nkweto iracitse cyane ntabwo nshaka kuyambara. Gura bibiri. Yanga nambaye nkweto ya 50. 50 mil. Sana mate wa YouTube ugira. Ngano uradi bagiye kano kanya ko ngutiki gutwiki uyu mwana mani. Urushya ni matrice nabo twongera kuvugira. Nakongera kuvugira kwi. Kwi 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 ngewe arabyibagiwe kano kanya mbanze mbishire ku karubana oya gara hano no no yose ese kwi kwanyumvisha ko bivuge kwanyumvisha ko twacanya hano henshi urikumva tuzi ikintu byagenze wehagarara hano none hano materi urikumva turamurengeza arengeze nuza animatari ngenda karenze sigaro zimutera uwumve ko zimufasha njya kunyara ndabizi urikumva animatari ko mbwiye ko tujye kubigenza sibyo directrice ari kuri phone urikumva Wakin je uko wemujijishe hanyuma ese gira no kuri ndi munsi sha ni butashaka burakirukana reka nyawo ko tasha eh so no no werengeza ikere kare fate gutyo werengeza directrice umugire ikintu giye kugenda ko twumvikanye ibintu byose byirengagize hanyuma dusubire mu kigo tujye kuryama turanarushye ego kari komana wigigira ndagira ngo mwongere mumenyeshe ko nuko kinavuye kunyarura mukizwa n'iki ngo mumenyeshe na kujya ngo nahe tuzatahana kandi wowe uzarya na 25 y'ubuntu mu gihome uzabona igikuta kimwe cy'ubuntu uvuye kunyara twemeje igikuta kimwe kidahinduka kwini uvuye kunyara twemeje yuko animateur agiye kurengeza directrice nabanze nabanze byemere abivuge nyuko ngavuga ibintu byose byabaye ntabwo tubivuga ngamwemeze dusubire mu kigugira Uramwemeza nagumwe. Mere uramuzi, mere wakwindura muzi. Animate. Aba bana sanga babandikiye. To the sweet. Si basange hano. Hoja. Muri sitete. Gore ko bana basinze. Nese ikigwa hangani ho basinde. Iri discipline. Uvuze ngo nabandi umuyobozi. Uvuze sange ba wabandikiye bari. Uvuze ngo to the what? Cyo nokuze imbabazi wowe. Mbase. Cyo kunimeza mu bibazo. Nabo nyenye nsaye imbabazi. Je crois que mon fougue ça. Chérie. Chérie Nasso. Nasso. Oui, ça. Nikira. Comme vous. Ni vous guer. Là bas nous assis, c'est comme ils ont dit fond biraho. Ça. À cause de ça comme là. Tu viens de coquer. Non. Habana, nous couvons assis. C'est bien. Habana.
nkuza bagoragoza basinzotse. Kuri muno sinde ntabwo yongye bafite. Nubwira iki na gusubiza ikindi. Kora muhana akagutuka. Hey. Oya, animate, abana nitwebwe tuborora, nitwe tuborora. Nime duje mu bwira. Ni ishuro ya gatatu. Tore nguru wese. Ushaka. Mvakana kuswajyana na discipline kagira. Cyangwa turinka. Kandi wowe ugira akanyaro. Wajya nago warezwa rero we muri bote. Uratanu. Kusisha cyo bamwebuze mukuru sha. Tijyana ingukira rat. Niba ndakubwira nti. Nuno abantu ko bameze barye. Kusisha. Bana nabasaza mu kagira. Ye. Ninyo kubwira. Tumwe tso ugaruka se basindutse. Kuba sinda mine. Sha. Okay. Yego biye bagize arikurira nabi. Natwe nabo tukongeraho ngo tujugumye. Kandi cyo tubira buriya no kurira mu hebozi. Kurira. Deka tugenere tubagenere byo kurya bizima basinduke. Tureke twaza bakora bazo kagira imana. Ane mate. Ubona nka duri ubona kandi mfite kumunyeri muri kubare bakuriye ko. Ane mate. Sorry. Hey. Byihanganire. Ntagara uburere bwa. Ego kasha. Yewe. Kishaka sakumira mu kagira imana. Babona ubunagara uburere bwacu. Sibyo? Yesu Kristo nazare. Mani mante. Ubunagara uburere bwacu. Nawo kuma. Bizi mu burebo. Nawo kuma. Ubuno no kore bakurya rimo urasinda ibintu basanzwe Okay. Ye hari ibintu na sepabo. Hari ibintu nadashaka kwihanganira. Rebo yaryamye angaha. Ejo undi nexeta niba ari kwiga ahubwo barirwo basinda ibintu rabishigikira no ntago mbyumva ntago mbyumva abishigikira neza abishigikira none urishime ngiye n'amafaranga bazayereke ngiye ndarera sinshaka amafaranga ubu se aba nabana cyangwa ni daimoni zigendera aba n'abanyeshuri ndarera cyangwa ndorora bikemuka bite ubu nubwa kane mbafashe amate ndagukunda Gabonye umva ka waje gukundana ni matere cyangwa waje kwiga? Amate. Ntasore. Awe sukunda. Awe. Owe ore adios. Tumira wase muyoho. Kuki biba bimeze? Narambiwe, narambiwe, abasabana, abasaba abanyeshuri ndera. Ni abasinzi. Nta discipline wajya ngo nabare. Tihanganire, sibyo? Kinde bukuntu baramuka neza. Nihanganira icyo bakatari abanyeshuri ari abasinza njyewe mbere y'uko baganiriza batume ababyeyi please don't ever bagomba kuza ababyeyi babo nkabonana nabo ko ibi ntago bishoboka gusendarira cyangwa ndorora humura wigire mu kazi kawe ubinsigire humura rwose humura rwose ntago turi humure animate urabizi ikirayo kiboze kiri mu bindi birayi bizima nabyo bindi birapfa Ngomba kubirukana bakagenda hakaza abandi banyeshuri bazima. Aho twaba turabantu naho turibirayi. Nyerena. Sha kwinumva naniwe n'udani materi n'ubwo. Sha sha. Tumaye. Kusha. Umushono kugisiriza ubwo bazima kusha. Akoze. Asoni. Yara muri ibyo yadutije pe. Kisha. Nyerena kwa. Urampa? Se eu cura animate agir agir essa gira agora já chato usar cura agora gira agora você já fumou ora gente se eu cura animate o acoso pe do cura eu muti é animate só coisa zambe quem disse do cura eu muti não zambe é não disse é neque zambe já vai dizer o dia machado ah vai dizer o dia mas agora onde Eja, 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 e
Ah, Yeah.